Ndi gushya. Ndi gushya. Utagira icyo umukoraho, uwagutwariye umugabo namuzanye, nguyu namuzanye. Utagira icyo umukoraho, uranyumva? Kuki watwaye umugabo w'abandi? Mbabarira. Kuki watwaye umugabo w'abandi? Mbabarira basi. Nari Kuki naramufashe. wamutwaye? Mufatira mu maso hano, mbabarira. Mbabarira. Wabikoreye iki? Naramuguze. Mbabarira, nagutwashira. Kwa jini Arabia, Arabia, Arabia. Wabonye aho bafatiye umugabo wawe wa mwana? Baramufashe bamushyira muri prudence. Nguwano, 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 nguwo ngiye kumuzana, nguwo ngiye kumuzana, uramureba, reba, reba, nguwo, nguwo, nguwo. Kamarama, gira hino. Ngiye kumuzana. Yesu we, nuriya turashize, turashize. Mugozi ko uri umugome. Yesu. Amazi mu nyanja, rebera. Nguwano, nguwano, nguwano. Shana ririya, shana niri. Kuki watwaye umugabo w'abandi? Mbabarira. Kuki watwaye umugabo w'abandi? Mbabarira basi. Nari Kuki naramufashe. wamutwaye? Mufatira mu maso hano, mbabarira. Mbabarira. Wabikoreye iki? Naramuguze. Uzi impamvu naguhamagaye se? Banza wibwire abantu badukurikiye kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza. Noneho uhite utubwira n'icyo baduhamagariye kugira ngo nabwiye abantu ko ahantu duhagaze ari ku nzu y'umupfumu, turi inyuma yiwe, ahubwo tuvuge vuba kugira ngo atatugwa gitumu cyangwa ugasanga dutereje ibyo ibirozi bye. Amazina nitwa Karine. Ndumva atari ngombwa kuvuga amazina yose, ibyo nta kintu Nta bitwaye. kibazo. Impamvu rero ntishimye, mfite ikibazo gikomeye. Hari umukobwa yahoze ari inshuti yanjye cyane, inshuti magara, wa muntu uganiriza Magara ntusi. Uriya muntu uganiriza ibintu byose nyine byose. Nyuma rero y'igihe yaje kuntwara umugabo. Ubu tuvugana mba njyenyine, umugabo wanjye yaramusanze. Rero bandangiye umuganga, bambwira ko ashobora kubikora umugabo wanjye akagaruka. Ndavuga ngo reka nguhamagare tujyane koko, twereke Abanyarwanda niba ibintu ari byo cyangwa se babeshya. Kino gicumbi nigeze kukizaho, ni igicumbi cya Mukasa. Kuki waje kwa Mukasa se ugahitamo Mukasa kugira ngo Cyane, umuntu wandangiye arambwira ngo yagiyeyo nyine Barashoboye. ikibazo birakora. Nanjye ubwo ngiye kugerageza amahirwe ndebe niba biri bukunde ko. Okay, gahunda ubwo ikujyanye niyo kugira Niyo kugira ngo umugabo wanjye agaruke. Umugabo agaruke. Ngo bakwereke n'uwo gutwara uyu mugabo. Yego. Yego. Njye ndi gukeka ko ari uwo mugore twahoze turi inshuti cyane. Barabikubwiye? Ah, ndi kubikeka kuko hari umuntu w'inshuti yanjye yambwiye ko yamubonye, ariko sinjya mbyizera ko bishoboka ko yaba yaramubonye. Okay, reka tugende, ibindi byose urabimenya ugeze kwa Mukasa. Abantu badukurikiye bakomeze badukurikirane kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza. Wowe rero ikintu tugiye gukora ni iki: wowe uragiye, urabigenza ute? Uraca ahangaha, ni hariya kwa Mukasa, genda aca munsi kugira ngo atabona ko tujyanye. Ubanze ugende, ugereyo, ndahita ngusangayo. Shana, gifite ubwoba bwinshi nubwo mbere ngiye mu bapfumu. Ugiye gupfumaguza. Sha, abagore ni abagome. Abagore ni babi. Umugabo wamuretse ugashaka undi? Kubera icyo umbwira ngo nshaka undi? Nanjye ndi Akuze umuntu umusore. mubanye imyaka 5 igashira, uzi Nanjye ndi impamvu umusore. mwaragezeho? Ah ah, nawe mugabo nshaka. Oh yes, reka wowe ca ahangaha, cameraman ntunkureho kamera. Wowe ca ahangaha. Genda ca, ngenge buca ni mu mazi, ariko ndakuramo inkweto ndazisiga ahangaha. Cameraman naramuka atwirukankanye, ariko ndanze naramuka atwirukankanye nkuremo inkweto. Ndaje nkwereke. Njyewe kuri kamera kuramo inkweto ntabwo njya ncika intege mu kazi kanjye. Rero nibyo njya mbabwira, kandi ngomba gukora uko gakwiye, niko kantunze aho bafite. Izo nkweto nzisize aha bakaziba, ntataha i Kigali. Ni iki? Amazi nisanga ari maremare gaheramo nyine, ubwo murabibona urupfu rwanjye, ndabapfuye nk'intwari ye kubashakira inkuru. Cameraman, twagiye mbo gace hirya kandi hakwirwara sese irimo ahangaha. Shaza inkuru zizankoraho. Camera bete yanjye, reka nce mu mazi, usanga ari harehare nkagwamo. Nce mu mazi, ariko Yesu we, sinzi no koga. Ndamutse nguyemo ubwo nyine ntapfa, nyine napfira kuri kamera no si nta kundi. Ariko reka mbagezeho inkuru ziri turashize, ni harehare. Cameraman ntazi no koga yenere ku buryo narohama nangwa aze ngo ndohamure kwa Cinera Yesu. We inzoka zindiriyemo, ariko gihe nicyo nshaka ndakigeraho paka nyigezeho. Kamera wawe ube hafi. Yesu we, ube hafi. Hui, mfite ubwoba, ndagaswe n'ipantaro yanjye yatose, murabibona, ariko nta kundi, icyo nshaka ndakigeraho. Amaye ndinamye. Aha kazu k'abapfumu si inzokara kwacina inkweto zanjye, simbona aho nca hano, ndurira he? Ndumva ari no gupfumaguza, ahubwo ibi bintu biranjomba. Yesu we, kamera ndacaye kuza ahantu uca n'inzara amaze kumupfumaguriza twacinara. Yesu, nguye mu mazi. Umva kamera, ube tayari, ipantaro yanjye yinamye, ariko iby'ipantaro simbireba, ndi mu kazi. Po ndi mu kazi sha. Kamera yahageze. Kamera nta no kunzamura. Yesu we, oya se we, umva wagiye imbere, watinye kwinjira wowe, watinye kwinjira kubera iki? Yewe yewe, jya imbere, dore nguriye kasa kwagira mani muraba muga, jya imbere, muraba, jya imbere nyine, ndagira ngo manza umusure. Mwebwe muragenzwa n'iki hano? Ibiryo ntibikiri kunoga bakara nakuraganya muzinza mba nkuroga. Mana yanjye. We biteze ibyawe. Ubwoba wowe. Ndi ko buri munsi nabwiye ngo ntimukajye muza muntunga za kamera buri munsi murambiyama. Ufite ubwoba. Mumve imbere, bite byanyu? Ufite ubwoba muga. Yego. Gende gende, ko ari wowe wanzanye ngaho ngo. Hari umukobwa twahoze turi inshuti. Si waravuze ko wari wamuhamagaye se? Wakuyoboye? Ni njye wari waguhamagaye. Wowe wari uri kumpamagara? Yego. Okay, ni karibu. Ngo byakugendekeye gute hano? Ufite ubwoba utagiye. Nyine umugabo wanjye baramuntwaye. Icara hasi aho ngaho. Ipantaro yanjye yatose. Ngo bagutwaye umugabo, ngo bigenze gute? Nyine hari umukobwa wari inshuti yanjye, yaragiye yarantaye. Yaragutaye, amaze igihe kingana icyo agutaye? Amaze umwaka. Amaze umwaka agutaye. Umugabo wawe yitwa nde? Venuste? Venuste irindi? Munyaneza. Ayo ni amazina se na nyina bamwise? Okay, wowe witwa nde? Nitwa Karine. Witwa? Karine. Kare. Mama, undebere inkweto bataziba. Ndakumva sha. Witwa Karina. Urambwiye umugabo wawe ni Munyaneza. Uru rupapuro rwanjye uri kurureba, urwitegereza, ureba aha ngaha. Ibintu by'umukara ni biki muga? Uyu ni umuti wanjye nkoresha iyo ngiye gushika kugira ngo ndebe aho umuntu aherereye. Oya se. Niba umugabo we yaramutaye ku bushake cyangwa ari ikindi kibazo afite, ndabibonera kuri uru rupapuro rwanjye, nibwo ndamenya aho aherereye, aho ariho, tumenye niba hari n'uwamujyanye. Nabwo ndabibonera kuri uru rupapuro. Ntabwo wadushika ubu. Munyaneza jini kwa jini, rabia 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 rabia, jajya kwa jajya. Ndagusabye babyeyi, uyu mugabo Munyaneza mutwereke aho aherereye muri aka kanya, mukoresha imbaraga za basogokuru na basogokuruza, muzamure umuriro, uru rupapuro, uyu muti utwereke icyerekezo cy'aho aherereye, maze mumukurure, mumuzane, mumutugereze. Ntukureho kamera, ntukureho kamera. Niba uyu mugore baramutwaye umugabo, hakaba hari uwamumutwaye, turagira ngo mumushike, mumuzane, mumutwereke babyeyi. Aya mazi mureba nayo mu nyanja, muranyumva neza? Ariko ikigaragara rero uyu mugabo Kwa jina la Yesu. Ni izina rya Yesu. Ko biri kwaka. ngiye gushika bamuzane. Jini kwa jini, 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 rabia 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 Kwa jina la rabia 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 rabia, basha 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 basha. Cyangwa biriya bintu kubyatsi. Bashya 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 bashya. Kubyatsi. Biratse ubu ngubu uyu muti niwo nkoresha iyo ndi gushika. Iki ni ikigaragaza ko umugabo w'uyu mugore baramumutwaye koko nk'uko bireba urabona. Umutwaye wamushika ukamuzana tukamubona. Kuva umuriro wemeye kwaka ababyeyi bemeye kumufasha. Ndamushika uwamumutwaye ndamuzana. Rero dore umuntu wamumutwaye. Uyu muntu wamumutwaye ntago ari hafi aha ngaha. Ariko ushaka kwirukanka kugiye bakakupfumuriza. Ikigaragara uyu mugabo n'ubundi asanzwe ajya mu bagore batandukanye. Dore si ureba ko urupapuro ruhiye, hano hagashya ariko aha ntihashye. Dore. Ese mbwa kuki ukorera hano hafi y'inyanja? Hano niho mbasha kuvugana n'imbaraga z'abakurambere, nkavugana na madamu Samake, nkavugana na za Saradini. Ahangaha niho nkoreshereza imbaraga za ba sogokuru na ba sogokuruza, niyo mpamvu mba ndi gukorera ahangaha ku nyanja mwabana mwe. Ubusa aya mazi amazi iki? Aya mazi ni ay'inyanja nk'uko ubona mba ndi hano ku nyanja. N'ubundi iyo ngiye gushika nk'umuntu ngira ngo mushike mukuruye mu nyanja, nkoresha aya mazi, nkakoresha n'ihembe ryanjye karondozi, nkahita mushika nkamuzana. Ese umuntu wamushika umuzane tumubone cyangwa? Muramubona n'amaso yanyu bana banjye. Ataraha utavuye aha ngaha? Reka mbabwire, ntavuye aha ngaha ndamushika muzane, muramubona hano ku nyanja. Ikindi ngira ngo mbabwire, ureba aya mazi. Ariko ubundi se wowe kankubaze wa mudamu we, akaguru kakurya ni akahe? Ndakubaza. Ni akaguru k'ibumoso. Umaze igihe kingana iki kakurya? Hashize nk'amezi 2. Mu bitugu byawe se ntago umaze iminsi uri kumva uri gushya kandi uremerewe cyane? Ndabyumva. Aho se ibintu biba bikujya mu nda bimaze igihe kingana iki? Ubimaranye igihe kingana iki? Bimaze igihe gitonya nk'ukwezi. Uretse ko biri kugaragara ko nawe bakugiriyeyo wajyaga ubonana n'umugabo wawe ntumushimishe nk'uko bikwiriye, ni ukubera iki utashimisha umugabo wawe? Kurinda abandi bagore bamugutwara. Dore umugore wa mbere wamugutwaye ni uyu ni umurozi, kuko umugabo wawe bamurogeye muri Prudence, bakoresha Prudence, baragenda bamuzirikira ahantu ku buryo umugabo wawe adashobora kongera kugutekereza, ageze n'iwawe ntashobora kongera gushyukwa. Uranyumva neza? Dore rero umugore wamugutwaye ari muri iki cyerekezo. Ubu ibi byose ureba ngiye kumushika. Dore ikikwereka rero ko bakugiriye amazi ntuyareba, uyu ntiwari umuriro. Witegereze urebe ahangaha mu kanya uko bigiye kugenda mwana wanjye. Wiki turashize. Aho ubona ntukorana n'ibiginira? Njye ntabwo nkorana n'amagini, ni njye muganga Mukasa, ndi dogiteri, ntabwo njye nkorana n'amagini bana banjye. Uranyumva neza? Si ureba aya mazi gutya ari kugenda yirabura? Reba, urabibona? Do si ureba? Ahubwo wari ugiye no gupfa mu gihe gitoya, ntubibona? Wari gutukura. Uyu mutukura kureba uyu nguyu, reba, itegereze urebe. Wowe wari ugiye gupfa bakugiriye wakana we, ariko muri aka kanya ibyo bakoresheje byose ngiye kubikurura mbikwereke mwana wanjye. Uranyumva sha? Turashize. Aya ni amazi yo mu nyanja. Nababwiye yuko sinjya nkunda abantu Yasutse mu ihembe se akaba ari kubira Yesu we. Impamvu rero nyasutse muri iri hembe, ari kubira. Iri hembe niryo nkoresha iyo ngiye gushika mu abana banjye. Arimo abira. Uyu muntu watwaye uyu mugore wa umugabo, ngiye kubanza ncika ibyo bakoresheje. Ari kubira. Ntibyatuturumbukana. Oya nta kibazo. We fata hano cana. Abana bari inyuma ya kamera nta nubwo bya. Ubundi ko ufite ubwoba ntago uzi ko wageze kwa muganga. We ntangiye kukwereka ibimenyetso n'ibibazo byose wari ufite. Wowe urimo uratitira. Wititira hano ntago batitira. Uranyumva sha? Ufite ubwoba waje gupfuma gusa. Jini kwa jini, jini kwa jini, jini kwa jini, jini kwa jini, jini kwa jini. Cana hano. Basha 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 basha. Abarozi bafite imbaraga bagutwariye umugabo wa kikobwa we, itonde neza mada. Uranyumva sha mwana wanjye? Aba barozi bafite imbaraga udakina. Cana wongera ucane. Ibintu byankwikira ubwanwa. Cana. Basha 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 basha. Jini kwa jini, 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 jini kwa jini. Amahembe ahigurwa yandi icumu rishingurwa irindi inkota ikurwa iyindi. Ibintu barogeyemo umugabo w'uyu mudamu witwa nde? Witwa nde madamu? Kutavuga ariko. Irindi ntabwo wize, wariyibagiwe nawe ngo utwike. Ndi kukubaza ngo witwa nde? Icara hano washyano we ry'umukobwa, cyangwa niba udashaka ko ngufasha nigendere. Witwa Karini irindi, witwa Karini irindi. Turaca ngo twiruke. Uranyumva neza? Jini kwa jini, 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 jini kwa jini. Rabia, rabia, rabia. Wabonye aho bafatiye umugabo wawe wa mwana? Baramufashe bamushyira muri prudence, barangije bamuteza amahembe. Ikindi witegereze, aya ni amababa amugurutsa, agera iwawe agahita aguruka. Uranyumva neza? Uranyumva sha? Witegereze urebe, wabibonye? Iyi ni inyanja nkoresha mwana wanjye, urabibona sha? Tegereze urebe. Ndetse umuntu wagutwariye umugabo, wowe wari ugiye gupfa urupfu rutunguranye, ariko ababyeyi barabihagaritse. Koma mu mashyi ushimira ababyeyi, vuga ati babyeyi ndabashimiye. Ababyeyi ndabashimiye. Ntibishoboka. Ishyira 200,000 hano none aha ngaha, nkwereke nshike umugabo wawe muzana. Muga ko mfite ubwoba. Shyira 200,000 hano. Yesu we, ngo 200,000? Yego, ni 200,000 wakana we. Ayo mafaranga ndayishyura, yashyira hano mu ihembe ryanjye. Kubera iki? Umukobwa nawe ari kugenda kuruza akabona ureba aho ageze. Ubwoba bwa 078 990 990 20 37. Ntabwo yagiyemo neza. 990 20 37. Amazina ni Natana. Ibintu bitanguramo. Afite uyu mudamu ni seriye. 078 990 20 37. Ubonye nde? Natanael. Okay. Ndabona message yangezeho. None rero wakana we, ninjye Dogita Mukasa, ndi umuhanyi. Umugabo wawe dore ibi bari baramukoreye. Iri niba bari mugurutsa kumwe agera iwawe agahita aguruka akagenda. Iki ngiki nicyo cyatumaga adashobora kongera gushyukwa cyangwa ngo akantu ke keguke. N'ubundi nta nubwo ajya naharara, arahagera agahita agenda. Agira ate? Agera mu rugo agahita agenda. Uyu mugore wagutwariye umugabo yaragiye amumanika ahantu, ngiye kumushika muzana aha ngaha muri iyi nyanja umubone. Oya se koko. Nimara kumuzana umugabo wagarutse mu rugo, uzibuke kuza gushimira ababyeyi. Uranyumva sha? Uramushika tumuzane turebe. Tumukuri kamera no kuri kamera. Kwagiye. Kuri kamera. We. Nabandaga ibintu naye numwe. Ese muga, ubwo no kuvuga ngo ugiye kumushikira aha ngaha ku nyanja? Yego, ndakumva mwana wanjye, ndakumva. Ugiye kumukurura umuzane mugaragaze. Ngiye kumukurura muzane mugaragaze nkoresheje ihembe ryanjye karondoze wakana we. Mugara abantu bibaza imbaraga mufite nizi kuzimu, ni imbaraga z'ibizimu, imbaraga zimeze gute ubundi? Wa mwana we, ntabwo imbaraga nkoresha ari izi kuzimu, ni imbaraga za basogokuru na basogokuruza. Kandi hagati yo wizeye Imana ukizera n'ababyeyi, ibintu byose birashoboka. Urumva wakana we? Okay, bikore natwe ntabwo dukuraho kamera twirebere. Taza kudutuburira turebe. Umva we madam, vayo ngaho urambike ibyo bintu ufite uza aha ngaha. Data. Sha. Iyi nyanja nababwiye ngo ndayiyobora ikanyumvira. Muranyumva? Iyi nyanja ndayiyobora ikanyumvira. Ubu ngubu ngiye kumushika nkoresheje irembe ryanjye karondozi, mpite mutwika mukurure cana aha ngaha. Ngiye kumushika mba nkoroga. Umushikire manga. Ngiye kumushikira mwa ngaha, muramubona hano mu nyanja mwabana mwe. Cana. Reka ibintu by'ubwoba, ariko hano uri kwa muganga, ufite ubwoba bw'iki? Jini kwa jini. Shh, kwa jina la Yesu. Kwa jini, jini kwa jini. Yes, Yesu we, Yesu we, Yesu we. Man. Janguano, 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 janguano. Janguano, janguano. Nguwo ngiye kumuzana, nguwo ngiye kumuzana, uramureba? Reba, reba. Nguwo, nguwo, nguwo. Cameraman, gira hino. Yesu we, nuriya. Turashize, turashize. Mugozi kuri umugome. Yesu. Mazi mu nyanja. Rebera. Janguano, janguano, janguano. Shanirere, shananire. Ukagira hino. Baba we. Mazi mu muriro mu nyanja. Yesu. Vayo, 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 vayo. Mu izina rya Yesu, toka Satani. Toka Satani. Abantu bahemukira abandi ntabwo mbakunda, muranyumva? Narababwiye ngo nzabatwikisha ihembe ryanjye. Muka turashize. Uramuzi? Iwe ndamuzi. Sharon, Sharon ni wowe. Oya, mutarwanira ama. Muka ko bagiye kurwana. Muka bagiye kurwana. Umva. Anangi we. Ikiganiro ngiye kugisoza batankubita. Imico yo gutwara abagabo b'abandi wayikuye hehe? Ko mbona ariko kazi ukora. Ntabwo azongera. Ntabwo uzongera. Nawe nzongera. Mbabarira. Uranyumva neza? Yesu we. Umva. Uremera kwishyura ibyo uyu nguyu yakoresheje byose? Urabyemera? Imico yo gutwara abagabo b'abandi ntabwo uzabisubiramo. Ubabarire. Ntabwo uzabyongera. Ngewe ikiganiro ngiye kugisoza ngaha nigendere. Muga. Cameraman, tubisiga uku nguku. Subira iyo uturutse. Ngaho Yesu. Baba we. Cameraman, inkuru nyishoreja. Muga. Numara kwishyura aya mafaranga nibwo nzagukiza. Muga kuri umugome. Yesu we. Muga kuri umugome. Nge ntabwo ndi umugome, ni akazi kanjye nshinzwe, sinkunda abantu bahemukira abandi mwabana mwe, muranyumva neza? Ibintu mbonye anga. Cameraman, ikiganiro tugisoza. Sinkunda abantu bahemukira abandi. Muga nimero zawe turazishyira abahemukira abandi bazakureba ibindi nta bindi.